turabifuriza rero ikaze muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Wari umunsi wa nyuma wo kwiga no kwemeza abakandida bemerewe by'agateganyo kuba bakwiyamamariza umwanya wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu matora azaba mu kwezi kwa munani. Kugeza ku itariki ya 23 twakiriye abakandida batandatu barimo Frank Habineza wa Democratic Green Party of Rwanda, Nyakubahwa Paul Kagame watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi, kwakira n'abakandida bigenga bane aribo Mwenedata Gilbert, Barafinda Fred, Rwigara Shimyimana Diane na Mpayimana Philippe. Angabo rero nyuma y'umunsi wa nyuma wo kuduha kandidatura twatangiye kwiga dosiye zabo tureba ibiherekezo kandidatire zabo ibyavuyemo akaba ariho ibyo tubamenyesha uyu munsi. Byafashwe ibyemezo n'inama y'abakomiseri ba Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Abakandida bamwe bemejwe by'agateganyo, abo ni Bwana Frank Habineza wa Democratic Green Party of Rwanda na Nyakubahwa Paul Kagame watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi. Abakandida batemejwe nabo bakurikira ni abakandida bigenga Mwenedata Gilbert, Barafinda Sekikubo Fred, Rwigara Diane na Mpayimana Philippe, bose n'abakandida bigenga. Amadosiye yabo harimo tumwe na tumwe tubuze, ariko ufite dosiye itaruzura ni Barafinda Fred. Bakabahurije kura aba urutonde rwuzuye Abanyarwanda 600 babasinyiye ko babashyigikiye. Bagomba kubamo 12 baturuka muri buri karere k'u Rwanda. Abo rero Mwenedata afite uturere 15 atujujemo abo bantu 12, kandi abemewe ntibagere kuri 600 ahubwo bakaba abamusinyiye bemewe ari 387. Barafinda Sekikubo Fred ntabwo turashyikirizwa urutonde rw'abantu bamushyigikiye mu Rwanda. Rwigara Nshimyimana Diane yegereje 600 ariko ntabwo yujuje mu madistrict yose abantu 12 bamushyigikiye. Mpayimana Philippe abemejwe bamusinyiye ko bamushyigikiye ni 265, afite uturere twinshi atujuje umubare wa 12. Tubaze dukurikije uburyo tugezeho ubu ngubu, aho badafite abamusinyiye 12 ni uturere 23. Abo bakandida rero batemejwe ubu by'agateganyo bashobora kuzuza ibibura muri dosiye zabo mu gihe cy'iminsi 5 y'akazi, ni ukuvuga kugera ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 7/2017. Kugeza icyo gihe mu byo tuzaba twakira ibyuzuza dosiye zabo. Nyuma y'iyo tariki tuzongera twige ibiherekeje kandidatire zabo, abo tuzasanga byuzuye tuzabemeza kandi tumenyekanishe urutonde rw'abakandida bemejwe burundu bitarenga itariki ya 7/7 z'ukwezi kwa 7. Nibyo rero iby'ibanze twashaka kugezaho. Murakoze.
bari babizi kandi bara bikoze abenshi bagiye baduha umubare w'abasinye barenga 600 ariko iyo batugijijeho tureba niba babarizwa mu karere basinyemo banditse aho banditse ku iliste iyo dusanze umuturage wasinye adatuye muri ako karere ntabwo dushobora kumubara muri babandi 12 abashobora kuba atageza ku mubare kubera ibyo ngibyo ariko hari n'abandi hari utuntu twinshi tutuma batagera kuri mibare ya ngombwa hari abandika nabi identité inumero y'ikarita y'indangamuntu yabo bakayandika nabi twajya kubashaka kuri liste y'abanyarwanda bemerewe gutora tugasanga batariho abo ngabo nabo bavamo hari abo dusanga barasinye kabiri abo ngabo nabo turabagabanya izo mpamvu zose rero zituma kenshi abakandida baba baragije kuri 600 ariko bakagenda bagabanuka hari ndetse n'amasinyature twagiye tureba ugasanga umuntu basa naho yasinyiwe n'abandi izo mpamvu zose rero zituma tubakuramo umubare wabo waduhaye bakagenda ugabanuka bakagomba rero kubuzuza muri iyi minsi tubahaye birashoboka kuko tugendera kuri dosiye baduhaye n'icyemezo badushyikirije kivuga ko ibyo batwandikiye byose ari ukuri turamutse tuguye ku kintu tumbanziramutse tubonye amakuru avuguruza bimwe mu byo batwandikiye tugasanga atari ukuri umuntu yasubira ku cyemezo cyo kubagumana ku liste y'abemejwe Ikindi cya kabiri mugomba kwibuka nuko twabohereje mu kagari cyangwa mu murenge wa district wa karere kandi afite inshingano zo gusinyisha ababarirwa muri ako karere no kuvuga rero kubundi asinyisha umuntu akwiriye kuba azi neza ko atuye muri ako karere akabibaza agasinyisha ari uko amaze kubimenya duhera rero ku liste y'itora ko birashumi habonetse gusaba kandida w'amashyaka bonyine ubu ntabwo twaba dufitanye kubona igisa n'ishusho igana ku kuzabona gusaba kandida w'amashyaka none 2017 oya abakandida bigenga nibo benshi kandi ibyo bujuje bigeze kuri byegereye ibyo tubasaba umubare w'amasinyature cyane cyane niyo dufite nk'ikibabuza kwemezwa ubu ngubu bashobora kuzazigeraho ku buryo bworoheje icyo gihe akwemezwa nk'abakandida bashobora kuyamamaza ikibazo gisigaye muri abo bantu bise batatu batangiye buri rubuga nitwe nyasangira abakunzi mbere inshuti ya bose abo bantu batatu numvise uko baragenda bereka tube tumwihoreye
icyo bagura niyo mikono y'abantu 12 muri buri karere cyonyine baramutse bacuruje baba bemerewe kuba bajya ku rutonde cyangwa hari ibindi hari ibindi ariko dufata nk'aho ari bitoya kuko itegeko rivuga ko kugira ngo umuntu abe umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika agomba kuba ari umunyarwanda w'inkomoko ni ukuvuga ko nibura umwe mu babyeyi be agomba kuba afite ubunyarwanda bw'inkomoko muri administration yacu rero ibintu aprobo batanga bakunze kwandika turemeza ko papa we kanaka bamubyaye ari umunyarwanda ariko w'inkomoko ntibamenyereye kugashyiraho twabasaba tuzabasaba tuzi ko bizashoboka bitazabaremerera ariko hari utuntu nk'utwo nk'utwo bashobora kubona buzuza nta kindi ntagira ikindi kibatega murakoze nitwa Joseph Bakuzumbe n'inyuma y'umuryango abakandida batemejwe nta barimo bagura n'ubundi bidashobora kuboneka mu gihe gisigaye Oya, nta n'umwe udashobora kubyuzuza kubera igihe. Ni hasigaye bikeya kandi haracyari iminsi bashobora kubyuzuza. Abantu mukona fagusura gasinyishana none. Itwumese Ugiye subuha intitsi babaragejeje kuri komisiyo y'amatora bagize gushaka ibyo basabwa bitarabonerwa mu bijyanye n'impapuro ziva mu buyobozi nta kibazo bigize batubwira kibarushya kereka bigitangira abantu bagiye babikanga batarabimenyera ariko igihe bamaze kumenyererwa barabikoze muri administration rero nta kibazo ngira ngo ikibagora ni ugukurikiza ukuri rwose bakabaza umuntu ko yabasinyiye yerekana identite ye bakayibona kugira ngo ho kuba amakosa mu nimero kandi bakamenya neza ko umuntu atuye muri district ibyo ngibyo babikurikije nta kindi kiremereye twasanze muri iyo process kabashimira cyane rero nakoze kandi ngorofa nakoze ni kwa murakoze namwe